Wiriwe ne mwaramutse nako nyine afande, bitubayeho nyine gutya, namwe mwabibonye. Ariko ikintu kibyishe afande, ngiye nkubwije ukuri, baravuze ngo u Rwanda ngo rurikarisiye, bahita bavuga ngo Nyine Amavubi rata ngo bahita bavuga ngo aratwitse. Ntabwo ndi gusaka nyine, baravuze ngo kigiyemo, nubu abantu barasohotse birukanka birukanka. Ba Fuad noneho baravuga ngo Ba Fuad na Axel. Barasarara. Ngo gora ngo amadungo, Amavubi ngo aradwinze, ngo aradwinze. Noneho ubwo turi Turavuga ati yo ntabwo Amavubi yadwinga abaturanyi, ngo ugume wicaye pe. Tugenda tugiye kubakiza. Oya, turabana, ariko nyine uyu nguyu aba i Kanombe, njyewe Nyamirambo, ariko nyine turabana nuko Amavubi twazamutse. ataragenda Twarabanaho. Twigeze kubanaho. Nana yanjye. Oya fana, nawe itandukanye abantu barenze ku mabwiriza, natwe twari tuje kureba ukuntu bayarenzeho, byatewe n'iki mu by'ukuri, tuje nko kuzimya uwo muriro batubwiye ko wakaga nyine ngo barahatwitse. Umukuru ni uyu. Oya fani, turangana nuko nta kintu cyabyemeza, ariko oya sinzi impamvu, ariko fani none biva mu bwiza ukuri, njyewe mbabarira, njyewe namaze kumva ikosa nakoze, ninongera kurenga ku mabwiriza ngo Amavubi ngo yatsinze ngo ibiki nzayansereburira iwanjye, nimba nabonye ko nishyura inzu nzayisereburiramo, bizaba uko byakabaye rwose. Kandi buri munsi sinzi impamvu rwose nkunda guhubuka pe, uko mpubutse kandi cyagenda twari turi kumwe, se twahubukiye rimwe nanone bakadufata. Wabaye tugihubuka nyine baradufataga. Umwotsi umwe gusa baradutwaye afana, ntabwo twibuka Igikondo nitwe twari duhari. Ese naje nambaye ino sengeri, ariko niyo njyana ku kazi nyine nuko Kandi nyine ishati yo muri korali, noneho ahubwo bazampagarika, sinzi pe, barahita bamenya. Ariko afana mutubabarire pe, ntabwo ninongera guhubuka ngenga iby'Amavubi ngo byagenze gute, njye ngiye kujya nyafanira ku mutima wawe rwose pe. Kandi Kandi nanjye no kumureba ngewe ngo ampe akantu kanjye naguze kuri kacizi, nje ngo akampe nka We namubwiye ngo arindire buke. Oya. Arabyanga. Yego, kacizi none urayini nyine, none urayini na ushyiraho ikintu bakaguha umuntu na nimero za telefone yazishyizeho, ndamuhamagara ngira ngo akinzanire. Noneho Ubu we ahantu umugome. we afande dukize, noneho yampamagaye neza igitego kikijyamo, ubwo ngubwo duhita dusohoka gutya. Oya, ntabwo turi kuvugira. Uyu nabanza avuge, nta kibazo. Oya, kuba tutazongeraho wenda byaterwa n'ukuntu muri Cameroon bizaba byifashe. Bizagenda kuko pe ntabwo twabikwizeza afande. Ariko ubwo natwe nimuturenganye, nasugira mwabimubaza ari ibyo ngibyo. Abantu bose nyine bagiye batsinda mwabibabaza kuko nabo sibyo? Abantu baba babiteye pe, rwose muturenganura afande, kandi ntituzongera, mutubabarire kwica. Ni irya none, ni irya mbere, ni irya Oya, nari nkafite agapfukamunwa k'umuhondo, ariko nagakuyemo kwa kundi nyine gasa nk'amajezi yacu babaraga. Nta kibazo, ntabwo nzongera pe, ariko ni n'uyu nguyu wabizanye. Ntabwo nzongera pe, nabira afande Nasaba imbabazi njyewe n'abantu wenda bazambona, ntabwo byari Safa, byo uko tureba gutyo urabona twarenze ku mabwiriza ubundi. Twarengaho gute pe? Pe, urumva twe twagira ubwo bwenge bwo kubitekerezaho.